Yambayeho faranga, iri faranga ubu koko umuntu aba akorera ryaranze. Umuntu agira ikibazo cyo kubura amafaranga, washyira igare mu muhanda bakaba bararijyanye, n'ubu rimaze amezi 3 yose. Nta mugani wa mugani w'Imana yaravuze ati: "Abagabo bazarya barushye kabisa." Ubu ngiye kwemera biriya 2000 ko 2000 boshye n'iby'amadolari, byibura ko nahita nigura n'akabanza. Reka rero umuvandimwe si ubu ngubu byibura arimo byaba ari byiza. Muvandimwe yavuze wamureba mu gikari, rebe. Umuntu uramutse undamukiye ni umuntu undamukiye ni Muvandi. Cya gicucu. Umva nyine, reka nkubwire, ariko se faranga kabisa agiye kuyanga. Ubaye iki? Mwese ubaye iki? Aho reka ngufashe mani, reka ngufashe. None se ko nje kukureba kugira ngo turebe ko twa Ako Satani ni bene wanyu. Kubera? Kubera se ibintu muramutse mungana ntabwo bibonye. Nari nzi ko ugiye kunzanira amafaranga, ariko se none ibi ni ikiraro. Umva se. Ubu se ko mu bintu byamfashaga mu kuguru kwanjye kurimo? Ihangane, ntabwo nari mbizi umuvandimwe, ntabwo nari mbizi kabisa. None se muvandimwe, noneho utangiye kuza, utangiye kuza ngo bo basinywa ku maso, ndabizi ibintu bya byangiza kabisa, woba ku maso ako kunywa nyine kugira ngo ugire n'imbaraga amazi. Ariko noneho ukuntu uje, noneho sinzi wariyo Amavubi, ubu twa dufaranga yaraturiye kandi ariko narije kukwaka ngo ndebe ko watura. Wari ugize ngo niwe ugarutse se? Imana, ubwo numva bitoroshyera. Mani, izo mujinya nararanye, izo mujinya maranye iminsi. Reka wenda nkubwire, urumva ntabwo wareba ubwo yanze ko ndi bukurusha imbaraga ashaka. Aya no. Urumva nyine, reka nkubwire, urumva. Ntabwo nari mbizi ko byabayeho. Mani, aze ambwire ngo arankunda, sibyo? Njye nari namukunze, urumva? Yego. Hamwe n'ikintu cyose ari kunsaba, reba umukandodo. Naho byose kanda keza yarakajyanye koko. Reba ibintu nsigaye nakoze. Umushumi. Reba. Bodaboda. Mani, uzi n'ukuntu nahoraga ku cyaro. Mana yanjye, niba umusatsi umvuye wose mwana. Abakobwa b'iki gihe, mani. N'ukuntu nabonaga ukuntu yagukundaga, ebana musohoka mugira ute. Amafaranga nakoreye ubuzima bwanjye bwose Baba we. yashiriwe muri ziriya nyubako zaraha. Ariho ujya kumureba ati: "Chérie, vayo." Ariko mana yanjye, mana yanjye, noneho ibintu Rero byaranze. n'ikintu cyantangazaga, urumva, nazaga nje kumureba, urumva, mukumbuye, mwishimiye, yambona nta kintu mfite, urumva, sinzi ukuntu wagira ngo bafite rukuruzi, urumva. Yarazaga ari uburyarya, urumva, andeba inyuma ntazi icyo ari kureba sha, areba ikofi, yasanga nta kintu mfite, noneho bikaba ikibazo cyane, bikaba ikibazo cyane. Noneho nkamubwira ati, kugira ngo atuze, nkamubwira ati: "Nyafite kuri phone." Man, abakobwa niba ari umuntu aba shitani, akamubera akamitubizo, noneho bitewe n'ukuntu namukundaga. Man, ukuntu namukundaga, naranamutinyaga. Sha, ihangane muvandimwe, ubwo njyewe ndumva isosi yanjye iguyemo inshishi. Tubyihorere, cyokora nafashe umwanzuro. Nawufashe umufashe. Simfite imyaka 20, n'ubundi yandushaga imyaka 2 cyane, ntaramenya. Sha, ariko rero sinzi sha, urukundo rurababaza kabisa. Ntabwo nari mbizi nanjye, ubwo nyine nirwanyeho nzi Noneho ko mu yakundaga bitaro kuza bya urumva, nyabyo. Urabona abakobwa bakunda abasore, abantu, abasore nyine bafite irebe, urumva, akaza, urumva, nanjye nyine nakundaga, nawe mfite za drips, dore ngizi. Ndazibona. Naraye nzivunye nijoro, urumva, do za zindi nyine, urumva, abaga nkunda kuzambara gutya. Ewana, wifunze byataye bya bindi byawe. Yaza umukobwa umwe. Shagira n'amatuza rero, nta kuntu bataza baba, ahubwo bazakurya n'ibindi. None se ibi bimara iki? Ibi ngibi bimara iki? Kirahari, none se wabikoze nta kintu kizakumarira, ahubwo n'iyi nzu yawe barayitwaye, ahubwo icunge none aha ngaha. Ntabwo Iragiye. Ntabwo yayitwara. None se muvandi, reka mubwire, narinje muri za gahunda, ubwo ngubwo ntabwo ziri bukunde. Man, ariko ibaze niba nawe cyokora sibyo unzaniye igare, urumva? Cyokora mbese ubundi amakuru yanjye wayamenye gute, man? Ye, nta makuru nari Ntacyo, urumva. Ahubwo njye Ntacyo. narinje kuri ya gahunda. Ntacyo, urumva. Kuko nanjye ubu ngubu tuvugana Ntacyo. inzara yarangije. Urabona, urumva. Ubu nari maze hafi iminsi igera kuri 30. Kuba mfite ibi byose sibyo, kuba mfite ibi byose, urumva, ni ibintu papa yansigiye. Urabizi, ngira ngo inkuru yanjye urayizi, nta n'umuntu utayizi, sibyo? Kuba mfite ibi byose, ahubwo iyo ndeba nabi ntabyari kuri ibyo, urumva, nuko Ahubwo ni ugushima Imana. 500,000 nayo mfite kuri banki, sange nta na 100 mfite. Ariko urakoze kunzanira igare, urakoze, urumva. Ariko ubundi ukora muri ntuze, muri UNICEF? Sha, nta bya UNICEF. No. Reba narashize. UNICEF? Oya. UNICEF se usigaye iberamo? Muvandimwe, narashize, urabona, dore ntabwo nyibamo, byararangiye. Umva mubwire muvandimwe, uzi ibibazo mfite none aha ngaha? Nanjye kuri ya gahunda y'igare gusa nyine, ihangane nyine, ndabizi ibibazo biriho. Cyo kurumva ngo urumva, buriya kugira inshuti nawe ntako bisa. Untekerejeho, nzanira, byandenze, nzanira akagare. Umukobwa natayeho amafaranga yagura amagare 10, wowe urigomwe igare wakoreshaga urarizi. Urakoze, Imana. Cyane. Urakoze. Nari ndizanye nyine kuri ya gahunda y'ubushize. Nyine ibibazo bibaho, ariko urabona do nashizemo, nuko utambajije nanjye icyambayeho, nuko utambajije icyambayeho nanjye dore narashize, dore ibikweto nsigaye nambara ni ibi ngibi. Nyine ntacyo, urakoze. Ntacyo. Urakoze Ngira. kunyitangira, urakoze kunyitangira. Wese umva muvandi, si uri kwitangira, ukuntu ibintu bimeze none aha ngaha. Mba mubwire, nari maze amezi 3 iya iyi gare bararijyanye. Ubu tuvugana ndi kuba hanze, nta nzu ndi kubamo, nyiribyo ndaranyirukanye. Niwe nari nizeye ko wenda wamfasha kuri udufaranga dukeya, wenda ukaba urifashe nk'ingwate cyangwa ukaba urijyanye, wenda ukampa dukeya nkabanza nkikemura ikibazo. Igare bararitwaye, baranamfunga, ibintu bigenda nabi. Rero hari ibiceri yansigiye, abakobwa nta mpuhwe bagira, urumva, nta mafaranga yansigiyeho, nta mpuhwe bagira, urabona umuntu yafata. Biba byoroshye. Satani yabashinzemo ibirindiro, ntacyo zishaka. Ah, nawe ukunda abana sha. Ariko nyine nanone kubera ko uriya mukobwa ukuntu twamubonaga, twabonaga ko muzana abana buriya. Iyo mba naragerageje uburyo ki basi, kubera ko ubushobozi nari mfite aka kanya, nshobora kumubeshya nkamurya, ariko sinamubeshya. Ya phone nziza nari mfite, iyi ngiyi nari narayiretse, urumva. Ndabona si ka gaporoporo ariko usigaranye. Iyi. iPhone koko, iPhone? Ya iyi. 1.5 miliyoni man. Urumva yaranze. Arayigurukanye muri telefone. Umva nkubwire, urumva, yahoze mu bwanyu, ankora mu bwanyu, nikanga nasinzira, urumva. Ahubwo yarakuroze. Nariciye nsanga ndi kuri tablet. Ahubwo yarakuroze. Mbajije bouncer, urumva. Arambwira ngo nicutse ngo mwuzurizaho Imana. Imana. Sha, ntibiba byoroshye, ariko buriya reka nkwereke. Ndabona hari ibiceri nsigaranyeho. Ariko wambwiye ko ufite ikibazo cy'iki? Ni ikibazo cy'inzara. N'aka kanya urashonje. Ni ikibazo cy'inzara. Nyine n'aka kanya urashonje. Reba, ndenda no gupfa byataye na nyiri inzu. Kwa Damascene urahazi? Hahandi harya hepfo kuri iriya santere, uhereye kwa Mama Jeannette ku muryango wa kabiri. Ujyagiramo udushyimbo twiza. None se wari ufite nk'angahe, muvandi, ngo twumve ko byibura biri bujyane? Hajya bya birira ya mandazi manini ategura ngaho. Hari bisigaye byarabaye tuwasi. Turawasi. Ibishyimbo nabyo byarahenze, ubu ngubu ni idesa byibura ni bikeya. Ubu se bundi rigare ryo nta kintu ufite urimarisha, urumva aha warirya se warijyana no mu nyuma? Yewe. Iri se warijyana no mu ni nyuma? Narijyana no mu muhanda nkakora, ariko ubu muri uno mwanya mfite ikibazo cy'inzara n'iki. Urumva? Wenda nyuma nazaza nkari kwaka ukarima, sibyo? Nkaba najya mu muhanda bazamuvirisa kuko nari guhaye. Dore ngaya kanze nyakwereka nimba uzi ko ngurisha. Angahe se? Nubwo ariyo nsigaranye imbere inyuma yawe. Reka turebe ntangahe. Tonde. 500. Oya, ahubwo sinzi, 500 se niwe wayasizemo? Sinzi. Nanjye simbona ari 500 cyangwa ni 1000. 300. 35, urumva? Reka turebe ko Igare ariho. ryawe ryabereyeho Muvandi, kugutunga. reka mubwire. 35, dore baranangata, ahubwo baranangata, ntabwo ari 35. Nyine kadeye ko atariho esi dolari. Enye. Ay'amadolari nyine. Esi enye. Amazi. Nari ndi kureba ko ari ay'amadolari wa. Eh? Amadolari se, umva nyine. Ibibazo Nkubaze. ni ibibazo. Umva nyine nkubaze, umva nyine. Byibura nawe uvuga ati nk'ibihumbi. Amadolari tuvugana bwa mbere bavuganye mu kihe kintu, mu ruhe rurimi, muri make uko ubyumva? Ariko tuvuga Ikinyarwanda buri What is gihe. language? Eh? Tuvuga Ikinyarwanda buri gihe. None se amadolari, yego ndabizi ko kubera iterambere agirwa n'abantu benshi, urumva, ariko jewe urumva cyokoze indege nayibonye muri filime ya Trishini. None se ko Nubwo bambwiraga nari urabizi nubwo nagize umuvandi ibyago papa agacisheni, urumva, indege nayibonye. N'umukobwa yacishe, ariko bamwe ngo wajyaga mu mahoteli amafaranga koko wakoreshaga yabaga ari menshi, numvaga ahubwo usigaranye nk'ayo 350,000 None se y'amadolari. Nitutayabaha? Okay, muvandi, njyewe narinje kugira ngo ndebe ko nyine Imana, twakongera. Iby'umukobwa tubyita. Mbere byari bibiri magana angahe, 500, mvuze nibyibura waba ubimpaye nkabanza njye nkakemura ikibazo cyo mu nda, niyo naza nkafata igare nkazajya muri Muferisi. Kanze mpamagare James numva amafaranga yaguze. Mwana, muvandi, njyewe ndi kubona bitari kuvamo. Nyine umva, reka nkuguririze. Igare ryanjye nongere Alo? rijyane, wenda nzicwe n'ibimodoka. Reka witonze, ubuse Zicwe n'ibimodoka. Ubwo kuba umunyonzi bitambera, ariko n'abana reka buri. Oya, ntabwo nanone wakiyita imbwa ngo ibara. Yego James, umva se shamani, uzi ibintu Aline yankoreye se? Oya, ibyo ngibyo, icyo kiganiro reka tube tukihoreye, sibyo? Umva hasi, ko numva uri mu rusaku, bimeze bite ko numva uri mu rusaku? Umva se, umva nyine nkubwire se. Oya, umva, wendega amatwi ureke kumvugiramo mama. Ah, James, nyine wowe umva nkubwire mama, basi sho mama. Yavuze ibyo avuga bikarangira. Waguriza amafaranga. Ugiye kumwaka 2000. Nubwo wenda, nubwo njyewe muri ino minsi waje kunguza cyangwa se ukambwira ngo urashonje, sibyo? Ariko mwana, singiye kubeshya, icyo kibazo cyawe narakibonye, urumva, narakibonye, ariko kubera abakobwa na Satani baduhumye amaso, baradufatikanye, niko navuga. Numvaga ikintu cyose mfite nanjye ubwanjye mbereye hariya gusa. Mva nyine mu Wavuye mu byari ukambwira man niba biri buvemo. Ushaka amafaranga cyangwa? None se ko nakubwiye ikibazo nonaha? Wowe mva nyine, umva. Amasitori Nkubwire, yari hano hamwe. hari umujama nyine unzindukiye, hari udufaranga duke ashaka, wenda njye nubwo wenda. Nta kintu nakumariye mu gihe nari ngifite. Ariko wowe man, ndabizi ntabwo uteye gutya, ntabwo uteye nkanjye, sibyo? Man, nguriza 50, ndakwinginze. 50 ndahamo 3962 uyu muvandimwe. Kugiye se wowe bimeze? Ndareba ko imyuka ikirimo wawe, urumva, ndareba ko imyuka ikirimo. Urumva ayandi nyikenyuzemo umubiri. Ah, sha, 3500 ni menshi, ariko se aha ubu se None se reka ngo nkubwire. Turi kuvugana ni nawe. Urimo uramwaka cinquante, noneho urashaka kumpa 300 angahe? Umva James, umva do, reba utunyama. None se man, reka nzagende ngo nyine bikamyo hepfo iyo ngiyo, nuko nyine. Simon.